Ben akaza guhura n'abafana be. Bitewe n'ukuntu babaganiye muri iyo groupe igihe kikagiye bagahura. Njye naho ngaho nahuriye nande na Ben. Yego. Tuba inshuti. Ntabwo ni Musanze wonyine twagiye. Ni Burundi twari turiyo, Uganda twari turiyo, ni Musanze twari turiyo pe. Kubera gufana gusa. Ndamufana niwe muhanzi wo mu Rwanda nkunda kurusha abandi bose. Twambara amasaro. Utuntu tw'amasaro tujya twambara mu nda. Nari niyambariye ishanga. Akozeho yumva ikintu kibyimbye. Utambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu. None abantu bari kuvuga rero ngo nahise ngo mureba nabi ngo ibiki n'ibiki ngo ntabwo tuzanye neza ngo abayeretseho ko tuba nzadufotore. Urumva? Wavuganye nawe nk'umuntu musanzwe muziranye. Kuko ndi umufana kandi turaziranye ajya agera igihe akaza agahura n'iki n'abafana. Nuko nkoro byagenze mpita mvuga ati bayeretse gatoya rero babanza badufotore. Baradufotora n'aka video karafatwa. Ariko umbaza ati iki kintu ni iki cyakurura. Nyine urumva yankozeho. Uhageze rero video mu gufatwa abantu benshi bafashe Ben nk'ikirara nk'umugabo tubaha umugore we bavuze ko yagukuruye umwambaro w'imbere. Ko yagukuruye ikariso bakugereranya na Miss Pamela. Reka umuntu yari azi uko yavuze. Ariko sha noneho ndumiwe. Aha. Ndamukunda cyane cyane cyane. Kimwe ngo nshobora no kujya kwambara nk'umwenda urikumva nkabanza nkajya gustokinga kuri Instagram. Mbere yuko njya kugura umwenda nkabanza nkajya gustokinga kuri Instagram ya Pamela. Urumva? Bavuze ko urugo warusenye watumye haba ikintu kitari cyiza hagati y'umugore n'umugabo. Step into a world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Let your wardrobe be a reflection of your finesse and personal flair. With every thread woven with care, our apparel is designed to not just look great, but feel great too. At Jiva Collections, we believe in celebrating every body type with our diverse range of stylish, high-quality clothing. We are not just selling clothes. We are curating confidence, ensuring you step out in style every single day. Experience the blend of fashion-forward trends and timeless classics in our collections. And with our inclusive sizing for ladies, gents, and children, you'll find the perfect fit that makes you feel confident and fabulous. Jiva Collections, where comfort meets sophistication. Step into your unique style today and let the world be your runway. Yego, reka nkusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko ahuri ubice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane. Niba utameze neza, ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo, ubuzima tubamo, niko bigenda, bibaho. Uyu munsi bari byiza, ejo bikaba bibi. Uyu munsi bari bibi, ejo bikaba byiza kubera Imana. Nkunda kubabwira ngo ntimugacike intege. Niba ugihumeka bikaba byakomeye cyangwa byakunaniye, ongera ushaka imbaraga muri wowe, uhaguruke wumve yuko biracyashoboka. Naho igiti cyatemwa kirashibuka uko byagenda kose. Nakiriye uyu mukobwa, uyu munyarwandakazi mubona kuri kamera uyu munsi, ntabwo ari ubwa mbere mumubonye. Uyu munsi ifoto ye irimo iratrending ahantu ariho hose ku mbuga nkoranyambaga ntarabigeraho. Ndashaka ko abantu badukunda, abantu badusupportinga, muzaze mu Isimbi Pictures tubafotore neza cyane, mwishime, utunge urwibutso rwiza. Nguhereyeho ko nabonye ufite ifoto abantu bakunda, ko nabonye ifoto y'abantu bayikunda. Aha, kwigiye ko tuzamura ko birangiye dukize. Abakeneye gukora booking baze mu Isimbi Pictures, uhamagaye 0782 3 1 3 1. Emerin ikaze. Murakoze. Uri mwiza. Aha. Ndabashimiye. Uri mwiza. Iyo umuntu ambwiye ngo ari mwiza ntabwo aseka. Murakoze. Ndi wakanga bikubwiye uyu munsi. Gusa usanze ari we wa mbere. Niba nta boyfriend ubwo turaza kumenya ukuntu ibintu bimeze. Nawe? Byagenze gute? Ibikize. Ibyo ngibyo. Nabyo pe. Uze birashoboka. Nawe. Abasore murangariye mu biki? Hari abantu babuze umugore mwiza dore nguyu. Bambariza. Emery umeze neza? Umeze neza. Biragenda? Cyane. Gerageza uvuge cyane nk'umuntu ukora podcast. Umeze neza cyane.
banza wibwira abantu bamenye uri we ubundi ikiganiro gitangire nyuma nkuko sabe babwiye nitwa Emeline nkaba mfite podcast nkora kuri YouTube yitwa Popcorn Podcast Popcorn Popcorn mundi buzima busanzwe nkaba ndi n'umukinnyi wa film ariko utayemazemo igihe kinini akwene bimazemo nk'umwaka maze gukina filme eshatu ahitwa Family Issues Siblings n'indi yo kuri zacu Kariza wa Karisa iri hafi gusohoka yego nizo ngizo zonyine niki cyakozanye muri filme nuko mbikunda nuko bikunda byaje gutyo gusa ukivuka ubyiyumvamo uhituza cyangwa harantu byaturutse oya nakuze mbikunda nakuze ubikunda ninde wabigukundishije uwo wabonye akina cyangwa se usanga ari nakantu wakitinzi wanyuma nakavuga atari ko wavamo umukino cyangwa byarizanye gutyo ntabwo ibyo nabitekerezaga ko nzaho umukinnyi wa filme ariko narabikundaga nakundaga filme cyane yego urakina ndakina nyine nza kugirwa amahirwe banjyana muri projet ndakora nyine mba ndabishoboye harashye igenda ibyongera gake gake hagenda hashya gake gake mwabyumvise umukobwa yitwa Emeline akaba asanzwe akina filme niyo kariya abamo akora na podcast yitwa Popcorn ni ukuvuga ngo mwakaba mukora podcast murya ibya bintu nyine umuntu arya areba filme siko byakabaye bimeze niba atari ko bimeze rero turaba tubakishije mije oya turabirya rimwe na rimwe mwakabaye nyine mubikora buri gihe muri ari byo muri twe tumaze iminsi turi mu karejime ariko turongera tuzisubireho yego abyumwihariko muri iyi minsi ibiri ishize yego kuva muri weekend kugeza uyu munsi uyu mukobwa yavugishije abantu cyane yaratrendinze cyane video amafoto n'abantu bamuvugaho andi magambo menshi birenze n'ukuri cyangwa se bakanashyiramo igikabyo by'umwihariko uyu munsi namutumiye kugira ngo tuganire tumenye mu buryo bwimbitse ubundi byagenze gute uretse n'ibyo tutarabigeraho ubundi ni muntu ki akora iki aba mu biki kugira ngo abeho i Kigali nk'umukobwa umwana w'umukobwa ashakishiriza mu biki reka mpere ku kuntu asa nabonye usa neza cyane ntago nzi kuri kamera ukuntu bimeze ushaka gusanga biteye ubwoba kurusha ibyo yewe ndebe ninde wagukoreye makeup mpereye hejuru Amandine akorera he akorera mu gisimenti cya gisimenti se cy'igisimenti cyangwa n'ahandi igisimenti nakigiyemo rimwe nsanga ntago hagishya akorera hehe akorera mu gisimenti ahantu bita kwa Mutsindashyaka adrese adrese naba nkubeshye nta nimero ya telefone se cyangwa ntago bayitanga ahubwo reka mbahereze nimero byabasambaye nimero kamwe mbarebere nimero baze kutubwira niba bagusize neza niba atari fresh none baraza kwisomera commentaire muze kutubwira uyu mukobwa wamusize neza cyangwa si neza niba ari neza reka mbabwire nimero nyine abantu babona ari sawa baze kumugana ni 07/8/22/84/10 ndazisubira 07/8/22/84/10 abantu nyine muri bukunda ka makeup ngo no kuri Instagram barahari no kuri hari brand ambassador hano inyuma urimo urabivuga bamwe naninjye kumuvuga izina ego afite na Instagram nawo ni Amandine makeup tumubona kabisa okay twinjiye mu kiganiro uhereye aha mu by'ukuri uwamusize ni inshuti yacu asiga neza abikora neza kwa kundi ubukeneye ibintu bidasakuza ariko byiza kwa kundi rero umuntu ukaba utapfa kumenya niba yakoze makeup cyangwa yayikoze hari abantu bagusiga kabisa wajya mu kiganiro wajya mu rugo wakwireba ukavuga uti najyaga he ibi ni ibiki ariko ni ukuri Amandine abikora neza ukaba wasiba nimero umuntu wagusize ariko hano ndabona ari fresh ni ukuri Amandine abikora neza dutangiriye ahangaha Emery wavukiye hehe wakuriye hehe ibi bintu wabyisanzemo gute donc navukiye i Nyamirambo Nyakabanda nyuma mu rugo baza kwimuka bajya kuba i Nyamata yego ni ukuvuga ngo wakuriye i Nyamata ni naho wegeye amashuri yawe niho nigiye amashuri ya primaire ariko nyine secondaire
nigiye muhanga niga ni kaboga mu ndangaburezi se oya ni kigo cy'amacya n'abantu abarize ku kigo wamaze se ishuri ryawe washaka kubyinjira bakatabwira ati oya ni muhanga urumva hariya mu mugi oya naha ni muhanga biti keza mama ansera ni nagwera niyo nize troncom then elevo nigira kaboga yego muri apayeri yego wa soje secondaire ryari maze imyaka 3 gusa yego nyuma ya secondaire kucyenye nyuma ya secondaire okay donc nago nakomeje université ariko nyine biri muri gahunda biri muri gahunda nibicyuze muri secondaire abantu mwiganye bakwibukira hiki bakwibukira kuki okay nise tourism ako se buri ikintu wanyibukiraho sa cyaburara cyangwa tuzigitegereza muri commentaire bishatse wahitse ko ndu umuntu ntago nakunda kuvuga cyane urumva nyako ratubwiza kuri cyangwa se baza kutubwiza kuri akantu banzi ho nakundaga gushwana na Nimatrice na Nimatrice na Nimatrice dupfa ko natinze kubyuka yego nicyo ngicyo nicyo cyonyine nicyo abantu banzi gora nyine njya kwiga ntinze ninjaga class inyuma kaba gatumeze gutyo watekereje bya podcast gute intego yari numva mfite umushuti wanjye abantu benshi baranamuzi ni umusta numva abyemeye araza kubyihangana ko ndaza kumuvuga urumva umushuti wanjye Kenya bamuzi nka madedeli ni umushuti wanjye yarandebye nyine mbonamo icyo kize cy'uko nabikora kandi nabishobora ampereza akazi kumbi ni business ye business abanyarwanda akazi barashakisha kumbi aguha akazi amakazi pe intego yari iyihe rero abona biragenda ya podcast intego ya podcast nuko yambonye donc akambaramo icyo kize we intego y'iyo podcast ni iyi ni ukuvuga gusa cyangwa ni ukugira ngo abantu runaka babakurikira urubyiruko by'umwihariko namenye utuntu mukora dutwe urubyiruko biragoye ko nk'umuntu w'umusaza yagira igitekerezo akura ntabyi ntiyabyibonamo n'iby'urubyiruko intego niyo kugira ngo mu having a fun muvuge gusa cyangwa hari ikindi mugamije no kugira ngo nyine akenshi abizi nk'urubyiruko hari ibintu tugenda duhura nabyo cyangwa nk'abantu kenshi niba ujya ureba content ibyo bigana biba bafite content nyinshi zitandukanye nk'urugero nk'umwana wakuze arerwa na mukase ibintu tunyuramo nyine byeke na depression ibintu nk'ibyo ngibyo nyine tuba tugira ngo tubabwire nyine tugerageze guhana ibitekerezo nyine nk'urubyiruko okay hanyuma uza no kujya muri filime nawe nayo niwe wakujyanyemo oya nagariwe reka twabyumvise ni management uri muri management nagariwe ni ego kubona umwanya muri casting yo muri Zacu TV ntago byoroshye gute atabigize mu ruhare se Kenya yego ahubwo duhura niho twahuriye mwahuriye muri casting waje gukina twahuriye nyine muri Kariza wa Kariza ego okay hari ibice byatambutse wakinnyemo se ya oya nagira sohoka ariko ica kuri televiziyo ntabwo ica kuri YouTube menyekana cyane n'ibindi bibazo bibamo umukobwa ahura nabyo ndetse n'ibindi bakabikabiriza wowe bakubwiye iki mbere yo gutangira gukina ni izihe message baguhaga mbere yuko ubijyamo njya gukina filme ubundi nagiye mpekeje umushuti wanjye muri casting baramukastinga turataha no dutashye umudirekta ambwira ko nawe ndabona wabishobora ndamubwira ntabwo nzi ko nabishobora kuko njye ni nyakamera cyane ntabwo nzi ko nabishobora turataha birangira aho ngaho turataha noneho bagiye gushutinga filime nabwo nsubirayo mpekeje umushuti wanjye kuri seti urumva none hanije hari umuntu bari bakastinze ntiyaboneka ntiyaza arambwira ati rero kugira tumutegereze bahita ameza sikiripiti bambwira ati soma urebe ko ibintu wabikora
uragerageje ndabikwaho ngati we usuko bishoboye byarimo usuko bishoboye se nuko nko nyine natangiye tabona ko mbishoboye then za kubwira mama umuntu nabanje kubaza ni mama ndambwa se ko nabanyamahirwe kuba nakina filme kandi bizi neza ko kuva cyana bikundaga hari ikibazo mama n'umuntu nyine utaje ukunda gucinege arambwa ati wagenda ukagerageza ukareba biri gusaba iki kugira ngo uje musana nyine ukuntu byagenze ambwa gwahede nta muntu aguciye intege ukibitangira ubwira abantu ati ndi muri sinema ndi kugerageza urumva abantu gucinege ntago babura hano nakubwira ngo se kujya muri filme ko tuzi ko bitoroshye buriya nta kintu bagusabye ibikiri biki kugira ngo kine ego n'amagambo y'abantu rayazi ndabwa sha ntacyo pe ndabasobanuka yati shawe ntago wabishobora no iyo filme isotse wara no muri comment haruko nyine ubumva ucitse minege mukuru yako nyine yukunda ikintu uragiharanira ntabakubwiraga ko muri filime bazagutera inda uzamenyekana zaba bibi bla bla utuntu nkutwo ngutwo benshi nibyo benshi mu bakobwa nibyo babwirwa ariko mu buryo bugamije kubaca intege ntago ari mu buryo bwo kububaka cyangwa se kubereka ko hari ibindi byabakora ni ukubaca intege ucitse intege ahita bivamo cyangwa se wanageramo warangara bakayigutera ibyo ngenda ngo nigeze mbihuramo nabyo iyo ugize imana ugasanga nyine groupe mugiye gufatanya cyangwa mugiye gukorana ugasanga ni sawa umeze nk'abavandimwe nta muntu ifunga urimo ibyo naba ari sawa cyane njye byo ntabwo nigeze muramo nabyo sawa cyane hanyuma iyo umuntu aje mu bintu nk'ibi ngibi abamo ingaruka I know iya mbere nini kurusha izindi yatangiye aha wayitangiriyeho nkuko nabivuze tugitangira muri iyi weekend nahereye kugira ngo mubanze mumenye ubundi Merine bavuze baberetse wavuzwe ibintu byinshi kuri Ben n'urugo ubundi ni muntu ki munabimenye mwumve yuko asanzwe akina filime n'abandi bazakenera kumukinisha cyangwa kumuha akazi no mu bindi uretse no gukina muri advertisement n'ibindi bitandukanye wamwihera akazi izina rimenyekanye nyine urubyaza umusaruro mu buryo bwiza ariko gukora abari byaza umusaruro mu buryo bubi bwo nyine kabaye hanyuma twinjire mu kibazo cyawe benshi bafashe nkaho kiremereye ku muryango wa Ben wisanze gute hari ahantu kugeza iriya saga ibaye cyangwa se bihindutse saga ndagira ngo abantu baze kugerageza banyumve neza duha ukuri kubera yuko hanze havuzwe byinshi ariko buryo utarumva nyir'ubwite ntabwo wamenya ukuri kw'ibintu ego ndagira ngo abantu baze kunyumva neza kandi cyane kuni ibintu bimeze reka mpere uburyo njye na Ben twamenyanye murabizi abafana hari abatekerezaga ko ngo ari umukobwa Ben yabonye rimwe barimo barafata amafoto agahita amukoraho biriya bintu babonye niyo mpamvu ushaka kugira ngo uhere muri roots uko byagenze ibyo ntabwo bishoboka ntabwo ushaka kuba waba uhuye n'umuntu bwa mbere ngo ibintu bigenda nk'uko abantu babitekereje sibyo kuno reka ntangire ukuntu njyewe nawe twamenyanye donc hari groupe sibyo cyangwa murabizi abantu babafana kwa Ben rero hari groupe zihari zerekeranye n'indirimbo nje Ben twahuriye muri groupe yitwa Habibi Family murabizi hari indirimbo yewe yitwa Habibi sibyo hari n'izindi zitwa Naremeye hari n'izindi zitwa Vazi murazizi Ben twahuriye muri iyo groupe hari igihe kijya kigera Ben akaza guhura n'abafana be bitewe n'ukuntu babaganiye muri iyo groupe igihe kikagira bagahura njye nawe ngaho nahuriye nande na Ben yego tuba inshuti Ben ndakeka abantu bose bazi Ben sibyo ni umuntu mani ni umwana mwiza pe kandi cyane kandi ni umuntu ukunda abafana ni umuntu ukunda gusabana n'abafana twe byageze aho ngaho n'abandi bashuti tubana muri iyo groupe bigiye aho ngaho nyine tumfata nka musaza wacu n'adufata nka mushikiwe hari ahantu rero ukuntu byagenze hari Musanze
ntanubwo ni Musanze nyine twagiye. Ni Burundi twaye turiyo, Uganda twaye turiyo, ni Musanze twaye turiyo pe. Kubera gufana gusa. Ndamufana niwe muhanzo wo mu Rwanda nkunda kurusha abandi bose. Nkunda n'indirimbo ziwe. Urumva? Kuntu hari Musanze rero byagenze icyo kintu ngo nsobanurire abanyarwanda bacyumve kandi bakiteho bareke no kwibaza ibindi ku ruhande. Naragiye cyo kwifotoza cyagezeho. Hari session y'amafoto sateganyijwe ku bantu bose baje muri concert cyangwa hari uburyo bwihariye mwe bwagomba kwifotoza. Nta buryo bwihariye bwawe burimo. Uwabonaga amahirwe yagerageza gushaka amahirwe kwifotozanya nawe yarabikoraga. Hari muri backstage, hari muri public, hari he? Yarinjiye. Urumva yaje nyuma abafana twahageze kare. Urumva arinjira. Yinjiye arazamuka ahantu hejuru muri VIP bari kwifotoreza, bari kwicara. Twe twari turi hasi twumva ko igihe cyo kwifotoza kigezweho. N'abandi bashuti bacu tuvuga ati reka duprofite tujye kurya ifoto mu stade. Shana nagiye nanabishegeye pe kwifotoza ya n'umutari. Ndanayirye. Urumva? Nari nagiye nabishegeye n'ukuri. Urumva ifoto yo mu stade nta muntu wayanga. Noneho umva nk'ukuntu twari dusa ni umuntu wisanzura ku bafana be pe. Njyewe ngezweho tugiye kwifotoza. Donc mu gihe twari turi kwitegura tugiye kwifotoza aramfata. Hari umuntu se hari uburyo byari byateguwe kugira ngo abantu bisobanukirwe neza. Hari uburyo byari byateguwe ku buryo wifotojwe wenda nk'amafoto 50 iyo akaba ariyo ibikibazo. Abantu benshi bifotozanyije nawe benshi. Abo sinzi impamvu ifoto yanjye ariyo yagaragaye cyane. Turaza kubigeraho. Ntabwo nzi impamvu. Urumva? Turayishakisha turayibona. Aha. Urumva? Twagiye tugiye kwifotoza. Mu gihe duhagazeho tugiye kwifotoza. Umugezeho. Ndagenda mbwa hayi, ahansubiza hayi. Mu gihe rero ndi kwitegura ko twifotoza, ankozeho ahita yumva ikintu kibyimbye. Yumvise imbunda. Bena. Yumva ikintu kibyimbye. Urumva? Ahite kandi ngo ati utambwa ko ambaye ibyo bintu by'abapfumu. Nyine nari nambaye ishanga. Donc sinza abantu ariko ndakeka abantu mwese. Ishanga ndi twatumengera ngo ni amasaro. Utuntu tw'amasaro tujya twambara mu nda. Nari nambaye ishanga. Akozeho yumva ikintu kibyimbye. Ahita ambwa utambwa ko ambaye cya kintu cy'abapfumu. None abantu bari kuvuga rero ngo nahise ngo mureba nabi ngo ibiki n'ibiki ngo ntabwo tuzanye neza ngo abayiretseho ko tubanza urumva? Donc uwavuganye nawe nk'umuntu musanzwe muziranye. Kuko ndi umufana kandi turaziranye ajya agerya akaza agahura n'iki n'abafana. Nuko nkoro byagenze mpita mvuga ati bayeretse gato rero babanza badufotore. Baradufotora n'aka video karafatwa. Ari kumbaza ati si kintu ni igiki cyakuru. Nyine donc urumva yankozeho. Yumva ikintu kibyimbye. Tavuga ati se ikintu gitambwa kwambaye cya kintu cy'abapfumu. Buje ni igiki bambara? Hano tumenyeramo n'amakuru hari ikintu umuntu ashobora kwambara se iki? Akenshi nawe murabizi bajya bavuga ko ibintu by'amasaro n'ibiki ari ibintu by'abapfumu. Rero nawe urumva niyo rangaje yabimbajije. Ambwa tutambwa kwambaye cya kintu cy'abapfumu. Abantu bavuga ko namurebye nabi ntabwo nigeze muri hano nari kuvuga ati bayeretse gato abanza badufotore. Turarika baradufotora. Ni ukuvuga ntawe umusobanurira impamvu. Ntabwo none nimba mwarabonye video neza ngiye kugenda nese mubwira ngo ni ishanga nambaye tumwe ngo nta kibazo ndagenda. Ni icyo gihe merukana nande na Ben. Ukiri aho ngaho rero. Uravuze uti reka mpere ku kintu ejo numvise ejo. Jihad yakoze ikiganiro. Avuga ko yari ahicaye. Yego. Ndetse ko mwari mwicaranye. Na Jihad. Yego. Ngo arakubaza ngo wa mwana we ko wambaye ibi bintu mwikanzu imeze itya ukabona agiye gufata ifoto biraza kugaragara bite? Yego. Ntiwamwumva uragenda. Urumva Jihad twari twicaranye. Yego, niko byagenze. Niko byagenze pe. Abarambajije ngo ese ubundi yarambwiye ngo wakuyemo icyo kintu wambaye ko kishobora kuza kubyimba mu kimwe ifoto. Ko n'umushuti wanjye twari twaze nayo yari yabimbwiye. Ntiwamwumva. Njyewe sinamwumva ndavuga ati nese wari gukura nta hantu wari gukubona wari gukuramo ishanga hari ahantu. Urumva? Ngerageza ngiye gutunganya ikanzu. Ujya kurya ifoto. Ujya kwirira ifoto.
uhageze rero video mu gufatwa abantu benshi bafashe Ben nk'ikirara nk'umugabo tubaho umugore we bavuze ko yagukuruye umwambaro w'imbere ko yagukuruye ikariso ari nabyo byatumye abantu bamukorera bullying bira bintu ntago ari byiza donc gutuka umuntu muri aho uryo ni bullying nuko sanabyita gute bavuze ko ariyo yakuruye rero nge sinzi ku imaze sinzi ukuntu abanyarwanda duteye sibyo ako biba bintu nge mbifata nko gukinira ku buzima bw'umuntu no kuri famiye manano abizi ifite famiye sibyo ariko nyine baga man biba sinzi ku nge nasana bira bintu ako biba ntagarisa wakabisa hari cyo kintu narimbajije kugira ngo gi-clearing benshi batekereje ko ari umwambaro w'imbere yakuruye bavuga ko bidakwiye ku mugabo nabasobanuriye ntago ari umwambaro w'imbere yakuruye yakuruye ishanga nimba abantu banabizi neza umwambaro w'imbere ntago ukururwa kuriye umwambaro w'imbere bisaba ukurure ufate kandi nayo nambaye kanzu ifashe kandi urabona ko yarakururaga igakururika ni ishanga ni umugozi nayo nambaye munda abantu batazi ni ishanga mugenda ahantu bakunda gucuza ibintu by'amasaro bacuza ibintu bya made in Rwanda mwabwe babereke ishanku nari meze ntago umwenda mbe ntago kururika kuriya wapi ni ishanga yari ari gukuru ubwo niki cyatumye rero video uko ubitekereza wowe video yawe ihita ijya hanze mu buryo bwihuse abantu bagahita batangira kwika hari nyinshi zafashwe nabonye atari imwe ni nyinshi kuki yawe ariyo yagiye hanze abantu bakayitekerezaho cyane wowe uko ubitekereza nge ntako mbitekereza sinzi nuwo wafashe video sinzi nuko yayifashe sibyo ako nundanwe barimo barafotora sibyo nta muntu ari kumuza gufata iyo video n'abanyarwanda n'abasanu ukuntu ibintu byagenze tujya ngo mbabwiye ko uri atari umwenda imbere ari gukurura yari ishanga yari arimo arakurura yari ishanga imiterere yawe ngira ngo iri mu byatumye abantu baguhanga amaso cyane kurutuko barebye abandi bakobwa ari nacyo kintu abantu bahereyeho bakugereranya na Miss Pamela reka umuntu rero aziri uko yavuye ariko sha noneho ndumi aha so beni mbarambwire ahubwo reka tuganire imiterere yawe nkeka ko iri mu byatumye abantu bahita babitekerezaho cyane nge hagatonga ho man nge Pamela na Romodo wanjye ndamukunda cyane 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 kimwe nuko nshobora no kujya kwambara nk'umwenda urikumva nkabanza nkajya gustokinga ku Instagram mbere yuko njya kugura umwenda nkabanza nkajya gustokinga ku Instagram ya Pamela urumva kubera ukuntu ukabahitamo ako gasite kuko nakamubonye kandi bavuga ko yambara nabi inde se wambara nabi kandi gifite ntibijya bicaho se kuri social media bati couple nayo bati shabira bare wowe ni role model nge ni role model wanje pe wowe mba yambara nabi nanye nambara nabi ikibazo mu byavuzwe mu itangaza makuru gira ibyo nshingira bavuze ko urugo warusenye watumye haba ikintu kitari cyiza hagati y'umugore n'umugabo kubera uburyo yakurebye n'uburyo abantu babyinterprete byaba ari byo cyangwa ntacyabaye nge naho kuko nge nago nge Ben muherukira hari aha urumva rero kutari siri ko hari cyabaye kuko urumva ariko mera tashya ajya kubonana n'umugore nge kuri nge mba ndimo imana mba ndi kuva nabo na video nange ntago ndarya ntago ndabona amahoro pe mba ndimo ndasenga mana nge rya kupenda nayikunda ndayikunda cyane cyane ubwo batandukanyije ko hari ikintu kibi waremye hagati yawe igiki se naremye iki none se Emerin biramutse bibaye ku mugabo wawe akabikora ahundi umugore we wabyakira gute uko ubitekereza bigenze uko byagenze se yego ari umugabo wawe wabikoze wakumva nkaho wabifata nkaho ntacyabaye cyangwa hari uko wabitekereza wenda bitewe n'ukuntu mubanye nanone ntuge kure ntutekereze cyane rero buri muntu wese afite uko abanye n'umugabo we sibyo iyo wizara n'umugabo wawe akaza akaguhereza impamvu yatumye icyo kintu kiba kubera ko ntamwumva wowe ntaribi kubera ko icyambere cyo ndamwizera ni umugabo wanjye tubana ubuzima bwa buri munsi ku munsi nimba
dega yabayeho nkira reka tuyite dega sibyo yabayeho nkiriya akaza kansobanurira niyo yabataririya ikindi cyacyo cyose ariko akaza kansana bitewe nuko tubana cyangwa bitewe nuko muzi kuki nta mwumva nta kibazo wabigiraho nta kibazo nge nabigiraho bajya bavuga ko nta nduru ivugira ubusa ku musozi yego umubano wawe na Ben ni ugufana gusa umuziki kuburyo uva hano ukajya Kampala ukava hano ukajya Bujumbura kubwo kumukunda naramufanaga kuva cyanyina umwana no mu rugo barabizi yego ubwo rero ngashaka kumenya ngo niki cyatumye umukunda bigezaho nga ukiri umwana uko nakundaga indirimbo niki cyatumye ubwawe muri wowe ukura ukunda Ben bingana gutyo kugeza ubwo noneho utangiye kumuzira ngo sase ukumuzira nukubera indirimbo kandi nta muntu udakunda ifoto buriya nta muntu udakunda kwifotozanya n'umustari ngeze ndyanze gutuma ifoto muri telefone yanjye ndi kumwe n'umustari urayifite se nibura cyangwa wayisanze hanze gusa itaranuka ari niriya yonyine ntarwe niriya yonyine hari umuntu twigeze kumubona tra profit nikwereke hari cyo bitwaye se shanda yikwereka hey iyo mwaka ushize kanze nyikwereke ibintu byageze kuri next level ngo ndi kwibaza ikintu mama watekereza mama wanjye sha mama wanjye nta kibazo afite kuko arabizi ko ari umuntu mfana cyane pe Ako na warushiri gato cyane. He. Okay. Anga na narabyibo. Be foto ngiye. I foto kandi maziji. Urumva? Ako naho ndabona nta kibazo, ndabona ari sawa. Sawa iki? Nyine ukuntu ugaragara. Kuri iyo foto ni byiza. Ushatwa na makeup ni sibyo. Oya, kuri iyo foto nabyo ni byiza. Nk'uyu munsi. Wagiye ushya ryari? Kibushya. Muri iminsi. Muri iminsi nibwo nabyibushye. Cyangwa stress irakubyibushye. Ariko we. Hari abantu. Abanyarwanda ubundi ubu. Hari abantu bagize stress abyibuha. Cyangwa se yakora cyane akananuka. Cyangwa yagira stress akananuka. Uri rero ni ukuvuga ngo stress irakubyibushye. Utimbyibushye muri iyi minsi. Neza urumva rero gusubiza gute se pe mbara nawe umbwire. Urumva rero gusubiza gute koko. Aha. Niki byaremye muri wowe rero Emeline? Niki byagukozeho ku buzima bwawe? Umwana w'umukobwa. Kandi burya icyo ari cyo cyose kibi kivuzwa ku muntu uko byagenda kose ntako kigenda gutyo gusa. Hariyo gisiga cyangije ku buzima bwawe. Mama rangamutima no mu buzima busanzwe ubamo. Ye cyane cyane cyangije amarangamutima yanjye n'ubuzima busanzwe mbamo ibaze ko nzanjya ako Yesu we ibaze ko nzanjya ahantu bati dore wa mukobwa byagenze gutya na gutya Ben yageze ari gutya na gutya gutya na gutya kubera iki video ifoto udafite n'iki sobanuye ifoto ahubwo kubera iki ifoto nzizi nzizi ifoto Ugiye kujya ufata amafoto wigengesereye. Muri metero eshanu. Ni ukuvuga ngo hagati yawe n'umusitari. Ngiye kujya nshyiramo nka metero. Ifoto uti ngiye kujya nyifata unashyizemo. Metero. Unashyizemo metero. Metero pe. Kubera iki? Hari icyo wishinja? Ntacyo nishinja. Ariko mbaye ikintu byangije ku marangamutima yanjye. N'ubutaha ntabwo shitani ariko yo ushobora kubuta amaso. None se Pamela igeza guhamagara cyangwa se ubona ibimenyetso bigaragaza ko ibyo wakoze mbo ibyo gusa nibyo wakoze cyangwa nibyo Ben yakoze bitakiriwe neza mu muryango we ntago yigeze amamagara nta n'ikibazo yabigizeho na gitoya ntacyo nta n'icyo wishinja ku mutima wawe iki se ndishinja iki ko ngiye nagiye ngiye kwishakira ifu harabavuze bati aba bakobwa bikigira nabo ntiboroshye ariko sha bati umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ubunda kugezeho byarangira gutyo gusa hari nabavuze ko ngo nyuma birangira bashaka birangira guteza ubu kandi bavuga ko hari uko nyuma bitarangira hariya nyuma y'ifoto ngo byarakomeje nganyumvira noneho ngerega zizi ni size za Ben size za Ben se barazizi arazibabwiye kandi tubona Pamela nibyo ngibyo bashingiraho nese Pamela ni umugore we si wavuze uti umuntu azira uko yavutse nyine nge nange navuze kuko kwambaje ngo bangereranyije nawe nenda ubwo ati se nzira uko navutse bashingiye kuri taye bashingiye n'ubwiza rega ntago uri mubi wa muntu aha mane umva burimo umugisha mane duhana umva buri mubi ku buryo tudakwiye guhangayika ariko se shaho emeri mane Ben na Pamela ni babareke bafite uko nabo mane ubundi ndakeka
ndakeka nta n'ubusobanuro ubundi agomba abanyarwanda. Ni umustari. Okay, ni umustari. Eh, nta mahitamo. Sibyo. Igizina rizwi nta mahitamo. Ariko se ubundi mugiye muri family iwe nta kibazo gihari. Wewe nta kibazo bibonamo. Nge nta kibazo mbibonamo. Ubundi Merine wa nyawe hari abakobwa babiri bari gu amafoto y'abakobwa babiri. Gusa umuntu atutegereje neza yatekereza yuko ari wowe. Ubundi Emeline wa nyawe. Emeline wa nyawe ni uwe. Amazina yawe. Hanyuma se undi tuba. Abantu bazi eme niba ngo uwase isheje Emeline. Nabo niko nabibonye. Uwase Emeline isheje. Amazina yange ni Kwizera Emeline. Ntagaru wase isheje. Kwizera Emeline. Hari ikintu twatanga. Cyarabona umukobwa tutanazaye n'inshuti yange. Wongo witwa wundi witwa Emeline. Wongo wanzize. Nawe buriya yaranzize. Nawe muraziranye. Turazanye n'inshuti yanjye. Ntabwo ari gusa. Mubana muri groupe? Urumva oya ntabwo tubana muri groupe. Turaziranye. Muraziranye gusa. Twije ku kigo kimwe Tronco. Mu nshuti zawe mu muryango wawe bo babyakiriye gute? Bo ni kibakubwiye. Kuko kubona umukobwa wo muri famiye bavuga ko ari ikirara. Aba yagiye kwibambaza ku bahungu. Nabyo yari ikibazo kuri wowe. Icya mbere cyo mu rugo arabizi ko nakuze kuva kera nyiri umwana. Hatuvidakira bajyaga bamfata ndi no kurimba indirimbo ziwe ukumva abantu bazi n'ahantu nize Troncome nari mfite ikayi y'abagirimo indirimbo za The Ben bivuze ngo usanzwe uri n'umuririmbyi urumva iyi cyabara nahimbaga muri korali buriya wambajije akantu ku ishuri bagaba njye nari nzi kurimba kera nkiga muri secondaire nari nzi kurimba naridirije muri korale ngo waridirije naridirije muri korale yanyayo si yanyayo cyangwa bya bindi umuntu avuga ati twebwe nk'abakobwa genge duhise dukora korale oya nta bya genge urumva vuza ngo abiri munsi twese turasenga genge ya Yesu ntizibaho genge ya Yesu urumva urabizi mu buzima busanzwe twese turasenga kandi urabizi ku ishuri muri internat ntabwo twabaga twemerewe gusuka ngo tujye gusenga hanze twakoraga nimba wenda ari abaprotesta ari abakatolike ari abaki buri muntu wese yabaga yemeye gusengera mu itorero ashaka rero uwo munsi wabaga uteganyijwe wo kujya gusenga twabaga rero dufite korali njye narasengaga cyane n'ubu ndacyasenga cyane abantu batumva mvuze ngo narasengaga bagiye ngo narabiretse ndacyasenga cyane ariko iyo umuntu amaze kumenya kugera muri ibi bintu hari ibintu byinshi areka ibikise ibi ngibi byo kumenyekana benshi ntibasubira gusenga aha byose n'Imana iba yabikoze uracyasenga cyane Imana ishimwe byose rega n'Imana iba yabikoze rwa rukundo wakunze Ben rutuma umuherekeza no hanze y'u Rwanda abantu bakwegereye bumva ari gusa ku buryo n'abanyarwanda bakwiye kubifata nk'ari ibintu bisanzwe yego fata tugendeye ukajya Kampala cyane ko mukunda bidasanzwe birasanzwe sabe genda umva bidasanzwe nese nkubaze nge nta muntu ndakurikira niyo mpamvu reka manze nkuba yego mbaze reka manze nkubaze ha mu Rwanda nta muhanzi ugira ukunda kese ko ndi umunyamakuru mbakunda bose twirengagize iby'ukuri umunyamakuru ndabwira ko uzaba ufite ikarita oya reka nyine tube tubishyize ku Rwanda gato nibwo nahita nyine tube tubishyize ku Rwanda gato sibyo nta muhanzi ugira ukunda n'abanzi nimwifate nabi ngo yakoresheje ikimenye buri muntu wese oya abahanzi turabakunda barakifaya se ntitubakunda nagumaho mu gatsata sabe rero zo muhanzi nyarwanda nge ngwaye urugero Okay, sibyo. Buri muntu wese agira umuhanzi akunda. Ese nango munyabona muri stade iyo abahanzi bakoresheje ibitaramo muri aya na umuntu aririmba akarira abandi bagafetinga. Nge se wari wamara. Yabintu rero abafitaga nk'ari n'ibya fake. Kuba Ben yabona yajya kuri stage umukobwa akagwa hasaka akagwa igihumbo. Cyangwa se Medi nibo bahanzi babiri byabagaho. Noneho nawe urimo uratubwira uburyo ufata indege ukajya Kampala ukurikiye Ben. Yego ngiye kurya show neze kuri umuntu neze nafite uburenganzira bwo kujya kurya show none wa Prince umuhanzi ukunda afite igitaramo kuba kise ntajyo kandi mfite ubwo bushobozi bwo kujya ngafata indege udafashe indege se niba afata bisika kugeza Kampala ntabwo ari ngombwa indege reka uko ubushobozi bwawe bwose ufite wagenda kandi ukagera iyo ugiye
amaherezo yo gukunda Ben. Kandi baguciye intege nyine batangiye gukina. Ntabwo nacika intege zo gukunda umuhanzi. Kandi batangiye. Ubuse muzongera mwifotozera uzemera uhagarare wongere wifotozanya nawe? Nabyemera. Mbona amahirwe kujya kwifotozana na ese Nyange? Ubu nawe ushobora gusanga yahabutse. Ntabwo ibyo mbizi. Ariko abonye uburenganzira, ampaye ubwo burenganzira, kuki se ntakanga kujya kwifotozanya nawe? Kanjye ntafite icyo nishinje. Niki byakuremyemo? Kuko social media ni nziza ariko iba mbi bitewe n'uko yakoreshejwe. Ibyabaye babikoreye interpretation itari yo mu by'ukuri tuvugishije ukuri. Kuba Ben ni mu ruhame, arabona hari abantu bafata video, simpamya ko ibyo bamushinja yabikora. Nkurikije ukuntu ari umukristu n'ukuntu ari umugabo. Niki wowe byakuremyemo? Uramugabo ararengana, uramugabo arazira ko yanyibarije ngo yigiriye ubwagajya ngo nambaye ibintu by'abapfumu, urukumva? Erega n'udushanga ntabwo abantu bazi ukuntu twambarwa n'icyo tuvuze. Ishangano ni mana umwiza we ndumva umuntu uzaza n'umuntu asana uburyo yambara. Nge ntabyo nzi. Uzanazana umuntu aricyo kiganza tugiye gukora gusa. Ahubwo se wowe wabikundishijwe n'iki? Ntabwo bihuriye n'ubupfumu, ntabwo bihuriye na. Kwambara ishanga ni kwambara amaherena, ukambara agakomo. Nibyo gusa. Ku bakobwa. Nibyo gusa. Shanga gukozeho. Ishanga washanga. Aha. Ishanga isha nubwo ureka nkubwire. Uzanarijugunye. Mana wo mwijuru. Nyangwa koko yari yavuye ku mupfumu abagukozeho. Inde se yavuye ku mupfumu. Iyo shanga. Wenyine ikaba yata reka nkubwire. Mu byo twambara byose habamo ibyiza, akabamo n'ibibi. Ibyo gusa. Akishanga umuntu atonza ayo masaro shayira ritongereye hari ukuntu yabikurikije amagambo mabi aravuga ati ambara maze bakubonesha ngope ati ngaho agenda wambara ambara uberwe ni ntabwo uzongera kwambara ishanga ikosa umuntu anaryibagiye mu bitekerezo byanjye ko nyine ishanga rimoze icyo bijya kuremyemo rero kugira ngo abantu bumve impact ya social media impact iri negative social media ikora mu by'ukuri izina rishobora kumenyekana n'ubwo abantu bagahita bakumenya pe ariko ukaba utangiye nabi ku buryo buri muntu azajya avuga ubu nka Aisha umuntu ubonye ifoto ya Aisha hari n'umuntu uramubonye batwereka ko Aisha agomba 70 agitegereje umugabo rero ubu ngubu nka Aisha nkeka ko nawe yahabutse kandi yari akana keza kiganirira agasetsa abantu azize kwivugira ariko bazize ijambo rimwe gusa ijambo rimwe iri none nange ishanga do uzize ifoto ariko nabonye no kuri Instagram berwa bajyeho bajya birebera biyogereza amaso niki byakuremyemo shasabe reka nkubwire igihe ibintu ntabwo nari mbimenyereye pe ntakubeshye ubu ni karibu baguhaye karibu ntabwo nari mbimenyereye ku munsi w'ubukwe inkuru izakorwa bazabivuga ubukwe bwawe igihe uzabukorera batuye ni wa mukobwa murabyibuka wageze guteza saga we na Ben nawe na The Ben byagenze gutya amaye bino bintu birababaje tu birababaje kandi cyane kubona umuntu azira akantu nka kariya ahubwo njye ndi gusenga imana yo mu ijuru yongere inyumve pe ntihagire ikintu yangiza ku mubano wa bariya bantu kwiriya ni couple nkunda ntawamenye nanone imana ntabwo yabyemera kuko Ben tumuzi nk'umuntu ukunda gusenga nk'umugabo wiyubaha bavugereka ko ari wowe wamugushije inde se wamugwishije ugira ngo babishinja Ben baravuga batareka abakobwa muri iki gihe bakazana amafoto yawe abaho nataba bati do dore n'ubundi dore nguyu namugwishije gute ngiye kwifotozanya nawe se kuko utari byo ikiganiro cya Jihad nyine buriya wahabutse n'umuntu wubaha imana nka Jihad we ukuntu yabivuze ubundi Jihad niwe muntu wicaye abisobanura nk'umuntu wari uhari avuga ku myambarire avuga ati abakobwa erega n'ukuntu baba bambaye nawe wakoraho none se reka nkubaze ibyo byo gukora tubyihorere irasije yo kukurura tuyihorere kuko yo twamenye icyo yakuruye kuko mwabashije kumenya icyo yakuruye
umuntu kuba yambaye umwenda nese umwenda wa mu kirori ni uwo nzambare jogging na jumper se nyene njye mu kirori ariko wambara ikanzu ubwo ikurekuyemo gato kugira ngo atabona ahantu akurura Jesus ari gukurura test washatse mbe nawe rereka kubwire twitsire kuri cya kintu byakuremye muri emere ndese ingusaza winsaza kuko nubundi bwayaza gaho tubwire tubwire icyo byakuremyemo umva nkubwire sabe njye koko bino bintu ntago ngiye nayo mbimenyereye byaneye ubwoba ntabwo nakubeshya ngiye kuba uba kuba wicaye uzi wenda nk'ibintu byamaze gutuza mu gake waryama n'isahimwe umuntu agahita guhamara wafungura telefone ugakubitana n'amavideo ugakubitana n'abakubwiye ibiki buri muntu wese kukubwiye ibyo yishaki abaguhamagaye abagufasha nk'iki muri iminsi nono telefone zamagaga nibyo nuzayi neza bagaziri kumbazaho none se we ngusanzwe uri ikirara none se usanzwe shamana ibintu byambayeho nanjye ubwanjye ntago nzi ukuntu nabisobanura ni ibintu byantunguye none ibintu bya gutya byo gusakara ku ma social media ni ubwa mbere byari bimbayeho njye byanyitereye nubwo ku buryo utazakina filime se filime ntabwo nareka kuzikina kuko ndazikunda ku buryo uzahagarika ibiganiro se sinzabihaga kandi kuko ni akazi kangaburira ku buryo utazasubira mu kirori se ndabuzwa nande se none se ubwo kuki ufite ubwoba wakwiturira ndatuje ariko buriya urumva utuje hamwe n'imana ndatuza ariko ndatuje nta kibazo mfite imana ishimwe ikibi ni ukwicara ntugora kwicara nyine bya bintu bihora bikugaruka abantu banabikoherereza none se batuyunguyu noneho nawe ko bisobanura ariko kugira ngo umuntu akwandikiye akubaza bite amakuru bimeze gute ukajya ukora video iki esha mana we cyakoze kwa munani hagomba gushya reka tugane ku musozo social media ni nziza nda kubibwira abantu ni imbuga nkoranyambaga uvuga ni imbuga zihuza abantu mu buryo bugamije neza wazishinze weragamije neza ariko twebwe bazikoresha tuzikoresha nabi ari nabyo bitera abantu benshi kuzivaho cyangwa se abandi bakazikoresha nabo nabi nabo mu buryo bwo kwihimura cyangwa se bwo gushaka kugaragaza ko ibyabaye atari byo abana bayakora yakora andi makosa hari n'umuntu ushobora gukoresha urwo rubuga agamije gusa ko abantu bamumenya gusa just ni urugero ntanze ntabwo ari byo ni urugero nka Emeline akaba yagiye kuri Ben kugira ngo iyo foto ifatwe abantu bamuvuga aricyo ngicyo gusa bibaho ariko we ntabwo aricyo yaragamije neza nk'umuntu usanzwe ufana Ben bamuzi n'uwo ni nk'umuntu uri discipline hari abantu nabonye babigereranya na Bruce Melody bakamugarunamo bakazanamo ndenga urabona ngo we ngo hari ukuntu ibintu nk'ibyo ngibyo by'inzangano mu bantu kandi bidakwiye rega abantu birengagiza nubwo abantu bari kuvuga bintu bine ko babirengagije rega Ben twese turamuzi ukuntu ateye n'ukuntu ameze rero abantu nibareke kubyirengagiza rega kimwe nk'uko ushobora gusanga banifite amahoro nta n'ikibazo bifite oya uko byagenda kose nabibivugo bibageraho maze zaba nabo ni abantu ntabwo byabura kubageraho kandi ntibyabageraho ngo bavuge ngo ibindi ibi ntabwo tugomba kubitekerezaho nubwo umwe bibwe ndatati ntubitekerezeho ushobora gusanga noneho nabo mu miryango yo hirya nabo bari kubitekereza rega ibyo ntabwo tubizi nuko reka tugane ku musozo mwabyumvise Emeline ko byamugendekeye uko byagenze ntabwo icyabaye ari uko ari we washaka kwibambaza kuri Ben cyangwa se kugira ngo amukurure cyangwa se agire ibindi bintu agaragaza bibi kuri we muri sosiyete cyangwa se agamije gusenya urugo nk'uko benshi babivuze abakoresha ibitangazamakuru bitandukanye bikorera kuri interinete abandika amakomanteri mwabonye ibintu mwagiye mwandika nyir'ubwite arabisobanuye ukuri ni uko nguko ibirenze ibi ngibi tukaba tugiye kuruhanya Emeline hari isomo wabikuyemo mbere yuko ndigeraho reka nguhe umwanya ubwire abantu bawe abantu bagukurikira mu biganiro kureba muri filime n'abakubonye bwa mbere ugira icyo ubabwira kiri ku mutima wawe ikintu nababwira ku byerekeranye na podcast guys iyo channel yitwa popcorn podcast mumfashe nyine nayo muze mu supporting sibyo nanjye ndeko nazagera ikirenge mu turayipininga bagende bamurebe neza
ndeko nazaje ikirenge mu cyasabye sibyo no muri filme ukomeze nyine mudukurikira family issues turi gushotinga season ya kabiri siblings nayo mugende muirebe ni filme cyashya yatangiye gusohoka nayo mugende muirebe ibindi birenze aho ngaho Imana iduhane umugisha nuko hari somo byagusigiye buri kintu umuntu anyuzemo kimusigira isomo ryiza cyangwa se ribi ni iki byakwigishije ni iki bigusigiye nk'isomo umwana w'umukobwa uri ku mbuga nkoranyambaga akaba abona impact imubayeho kandi nta kintu wigeze ugambirira kibi ubundi byangije kuko byangishije kwihangana sibyo kuko ugora wumva ibyo bintu ntagari noneho kwica wumva ngo wasenye urugo rw'abandi ntagari ikintu cyoroshye byangishije kwihangana bingisha kwitonda nanone kwitondera abantu binyigisha inshuti sibyo kuko ubundi inshuti nyanshuti ibonera mu byago ubizanyazo wazibonye kino gihe nicyo namenya niho navuze ngo inshuti zanjye zanyazo ni izi ngizi inshuti zambaye hafi nyine muri iki gihe nizo nshuti zanjye ubu ngubu hari umuntu uri buhoherereza indi linki akubwira ati reka nkwereke noneho ibindi bavuze ubu buryo si inshuti abagira ngo agukure umutima birushijeho ntabwo ari inshuti umuntu umeze gutyo uza kubaza ibyo areba cyangwa nk'umuntu akaza ngo ngo bino bintu wabibo ako mana ubundi abantu mwabaye gute ngo bino bintu wabibonye none se koko nibyo nese ntabwo nkoresha telefone ngiye inshuti nyazo nazibonye tu iza pirate wazibonye iza pirate nazibonye hasigaye kuvangura irondo n'ibisambo meze neza ariko meze neza reka dusoze uyu mukobwa yitwa Emeline mwabyumvise hano hasi hari link ya YouTube channel n'ubundi akoreraho ibiganiro bakora ibiganiro by'abajene bakora ibiganiro by'umwihariko biri mu gihe cye muze mu supporting kandi nuko muze kujyaho muyirebe mujye no mu zindi video mwongere murebe Instagram witwa ngo iki Baby Emily. Muze kujyaho murebe ikindi kandi mumenye ngo uwanyawe ni uwuhe utarwanyawe ni uwuhe uwo mukobwa nawe arahangayitse yafashe niyo foto bamumereye nabi ejo yarampamagara ngo ateko sintu biri kumbaho ni ibiki nyine ihangane harya nta boyfriend ufite nawe shasa ufite iyerekwa se hari tambutse none se ngo wese ufite iyerekwa nari tambutse none se ngo wese iyo baba ufite boyfriend ujya mu bintu bari kubivuga se boyfriend ndamufite uramufite ubu se yabyakiriye boyfriend wanjye se kuko noneho ibaze Tiger reka mbaye nk'urugero Tiger na Emeline reka ngiye oya reka mbite mbibwira naka itufikura mean nk'ibyo nawoze ndi gusobanura kare bo bazi uko babanye sibyo ngiye nka boyfriend wanjye nta kibazo n'iki na kimwe iriya video yigeze imubwira habe n'iki na kimwe kuko njya kugenda yari abizi aho nari ngiye yari ahazi yarantwaye anangeza ni Musanze yarari nahariye volume irahagije yarantwaye yarantwaye ngeze Musanze twari tunari kumwe ibisigaye ni bla bla nuko Emeline wakoze nyagasana kugirire neza kandi ukomere nta mpamvu yo gucika intege nta mpamvu bari bakuvuga ugira ngo aha ntabwo barakuvuga uracyari na mutoya humura sibyo nuko na filime yawe uzagera igihe cyo kuyikora watangiye gukomera mu marangamutima uyu nta kintu kizongera kukubabaza cyangwa kukuca intege erega ubu nize reka dushimire abantu by'umwihariko nizere ko mwasobanukiwe kandi ibintu birangiye iyo umuntu asobanura ibintu bihita binarangira nta muntu uri bwongere kubivuga
nta muntu rwongere kubeshya ngo urumva ngo ngiye uyu mukobwa ngo naturanye nawe ngo muzine bya utugambo cyo kubeshya beshya no kugira ngo umuntu acigikuba mu bantu kandi ntago bikwiye muzirikane ko uwo muvuga yaba Beni afite amarangamutima afite umuryango afite ubuzima bwe bwite yaba Merine mwabyumvise umuntu amaze imyaka itatu kuko arangije secondaire nifiterega n'ababyeyi ababyeyi nabo birahangayikisha oya wenda tube tubaretse bo ni nabakuru bazi nibyo ubamo ariko nkawe shobora gutucika intege niba ari gukina filime ukabivamo oya ukaba uyobye umuhamagaro kandi wakaba bikora neza kute se nacika intege na mpamvu niba ucika intege ubwo nyine bisigaye murabyumva Emery wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi byiza biri imbere wakoze cyane Sabine wakoze amen amen.